Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje igihugu cyose uherereyemo, shalom. Abakorinto ba mbere igice cya 13 umurongo wa mbere kugera ku wa kabiri haravuga ngo, umutwe w'amagambo waho uravuga ngo urukundo ruhebuje byose kuba ingenzi. Nubwo navuga indimi nyinshi z'abantu n'iz'abamarayika, ariko singira urukundo mba mpindutse nk'umuringa uvuga cyangwa se icyuma kirenga. Kandi nubwo nagira impano yo guhanura, nkamenya ibihishwe byose n'ubwenge bwose, kandi nubwo nagira kwizera kose, nkabasha gukuraho imisozi, ariko singira urukundo, ntacyo mba ndicyo. Amen. Iri jambo dusomye ntiribwirwa abapagani, oya, ntiribwirwa abantu batazi Imana, kuko bavuze ngo nubwo navuga indimi nyinshi z'abantu, kuvuga ngo uyu muntu azaba yuzuye umwuka wera w'Imana, azaba azi kuvuga mu ndimi icyo ari cyo nk'iz'abamarayika, singira urukundo. Ariko ibyo yaba ari byo byose atagira urukundo, ntacyo bimariye Imana, ntacyo bimaze, ngahinduka nk'icyuma kirenga. Kandi nubwo nagira impano yo guhanura, no kuvuga ngo aba bantu bafite izi mpano zo guhanura, zo kugira gute, mbese umwuka wera yazibujuje. Ariko niba yatarashyizemo iyi mpano y'urukundo, ni atari, ntacyo bimaze. Nkamenya ubwenge bw'ibihishwe n'ubwenge bwose, nkamenya ibihishwe byose n'ubwenge bwose, kandi nubwo nagira kwizera kose, nkabasha gukuraho imisozi. Ni ukuvuga ngo uyu muntu aba yizeye, ariko ibyo byo kwizera bitagiramo urukundo ntacyo bimaze, ntacyo biri cyo. Ariko singira urukundo, ntacyo mba ndicyo. Ntacyo umuntu aba ari cyo igihe atuzuye urukundo. Reka rero dusenge kugira ngo abana b'Imana, umuryango w'abana b'Imana, abera, abakristo bagirirana urukundo. Birababaje kubona mwene so musengana ariwe waguhagurukiriza intambara n'ibibazo kubera inzangano n'amashyari yateye. Ariko bene abo ngabo hari ahantu umuntu aba ataragera mu bijyanye no gusenga no kugira urukundo, kuko Yesu wo ku munwa ntabaho. Yesu twamenye atwuzuza urukundo ndetse no gukunda bagenzi bacu. Hari igihe rero umuntu aba akirwana n'iki kintu atarahagera, naho gusenga, dusengera abantu bose badafite urukundo, bari mu nzu y'Imana ariko nta rukundo, ni abakozi b'Imana ariko nta rukundo. Barasenga ariko ntabwo basengera mu rukundo, baravuga ariko ntibavugira mu rukundo, barafasha ariko ntibafashiriza mu rukundo, bazi ijambo ry'Imana ariko nta rukundo. Reka dusenge kugira ngo urukundo rw'Imana rube mubera, abera bagiriranire neza, abera bagiriranire ibanga, abera bagiriranire urukundo. Wikorerere mwene so umutwaro, umusengera umukunze. Nyankunda kubivuga ngo sengera mwene so umukunze nk'akana kawe cyangwa se nk'umuntu wawe, umusengera, umujyane imbere ya data, ugire icyo ubwiye Imana ku bwa mwene. Ikibazo cya mwene so ugihindura icyawe, urukundo rugaruke mu nzu y'Imana mubera, hariho hose hari umuntu w'Imana, hari umukristo, bagarukane urukundo. Natwe kandi nk'abakristo twisengere gukunda bene data. Wowe dufatanije gusenga mu gitondo, wisengere uru rukundo rwo gukunda abera, ubabarire abarokore baguhemukiye, abarokore abo wahuye nabo, abahanuzi baguhemukiye, naho baba bavuga indimi nyinshi ariko batabikora mu rukundo, ugasanga ko nta rukundo bakweretse, ugasanga birakubabaje, cyangwa se mu buryo bumwe n'ubundi aho wagiye ukomerekera, babarira, ahubwo ushishikazwa no gusenga kugira ngo Imana yuzuze urukundo muri iyo mitima aho hantu hose. Uko nibuzura urukundo, uyu murimo bakora bazahirwa, cyangwa se bazaba amahoro masa. Umwami ashimwe, umwami asingizwe, umwami ahabwa icyubahiro. Turashimira Imana iduhaye umunsi tukabaho, turashimira Yesu wazutse, utubabarira umunsi ku munsi, yaduhaye amaraso ye twiyuhagiza, kandi aduha no ku mwuka wera ku buntu.
Haleluya. Turashimira n'umwuka wera w'Imana watwemeye. Hanyuma dusengera icyifuzo cy'uyu munsi, turasengera abera mu nzu y'Imana haboneka urukundo, abera aho bari bakundane bafatana amaboko, buri wese akunde mugenzi we nk'uko yikunda. Ni ukuri abera dufatanije amaboko tugakundana twagera kuri. Umwami abishimirwe, umwami abihererwe icyubahiro. Amen. Mana ndagushimiye ko tubyukije, twemereye kubaho duhaye ubuntu. Haleluya. Urabyemeye ngo tubeho, duhagarare, tugende. Haleluya. Shimwa ngo tuvuge. Urakoze mwami kutubyutsa amahoro, urakoze mwami kuturamira, urakoze mwami ubuntu bw'uyu munsi, urakoze mwami kutwitaho, urakoze mwami. Haleluya. Kutubera ingabo idukingira, urakoze mwami kuduhagararaho, urakoze papa, urakoze. Icyubahiro n'ikuzo bibi byawe, icyubahiro n'ikuzo bibi byawe mwami. Izina ryawe nirihimbazwe, izina ryawe nirishimwe mwami. Haleluya, haleluya, haleluya. Shima mwami, himbazwa mwami, amamara mwami, niwubawe mwami. Haleluya, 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 haleluya. Shimwa Kristo. Ndagushimiye Yesu ko watwemeye, ukatwemera uko turi nta kiguzi, ukaduha amaraso yawe ku buntu, ukaduha umwuka wera. Shimwa mwuka wera w'Imana, shimwa. Niwubahwe nushyirwe hejuru. Haleluya. Mwuka wera w'Imana, haleluya, haleluya. Izina ryawe niryubahwe. Amaraso Yesu turayiyuhagije, imibiri yacu yozwe, umutwe, igihimba, amaguru n'amaboko, mu mwuka hacu hozwe mwami, turahogesha amaraso ya Yesu. Nadushyireho ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu kitubeho, kandi buri cyapa cyose, buri cyandiko cyose cy'icyaha cyari kituriho gihanagurwe n'amaraso ya Yesu. Imbabazi zawe Mana zitubonekeho. Buri muntu wese wahagurutse gusenga muri iki gitondo, mve gusenga kwacu mwami, turasenze. Niwubahwe nushyirwe hejuru. Nushimwe mwami, nushimwe Kristo, nushimwe mujyanama w'ukuri, nushimwe we mutabazi, nushimwe we byirato byacu, nushimwe we mahoro yacu mwami. Haleluya. Himbazwa Kristo. Ndagushimiye Yesu, ndasenze mwami. Uyu munsi tuzanye iki cyifuzo mwami, turakubwiye ngo wongere usuke urukundo mubera, unyuzuza urukundo. Nkunda abera, nkunda abo wampaye, abo dusengana, aho wampaye gusengera mwami, aho nshyize muri iki gihe Yesu. Nkunda bagenzi banjye, nkunde yego mwami, dukundane mu izina rya Yesu. Ayiwe, ndasengera urukundo mubera Mana. Suka urukundo rutarya, urukundo rw'ukuri, urutava kuri urwo ngo ruvemo mu izina rya Yesu. Suka muri urukundo mwami, uruduhundagazeho kubw'imbabazi zawe, kubw'ineza yawe. Haleluya, haleluya. Ndagushimira mwami w'abami, mwami w'abami, mwami w'abami, mwami w'abami. Haleluya. Ndagushimira mwami, niwubahwe mwami, nusingizwe mwami. Ndagukunda ni wowe Mana, ndagukunda ni wowe Mana, ndagukunda ni wowe Mana. Utureberaho tutareba, utuvugira utabasha kuvuga, mu izina rya Yesu Kristo. Suka umuriro w'urukundo mu mitima y'abera, suka ikibatsi cy'urukundo mwami. Abantu bagiriranire neza, abantu bihanganirane, abantu bakomezanya, abantu urishimira iby'abandi. Haleluya. Bene data nibatabarwa twishime, tunezerwe, tumenya ngo iyo Mana iracyakora kandi ko natwe izatugeraho. Turagushimiye Yesu. Komeza uganze, uvuge turumva mwami. Ukore birakoreka uyu munsi, tuhinitse amaraso ya Yesu mu izina rya Yesu. Buri saha yose uyu munsi tuhinitse amaraso ya Yesu. Bitavuga Imana byari byagiye kuri uyu munsi, bitava ku mwuka w'Imana byari byashyigiye kuri uyu munsi, biveho. Ibitava ku mwuka w'Imana byose biteshwa agaciro, biveho burundu mu izina rya Yesu. Amaraso ya Yesu aduherekeze, rya jwi rivuga mu maraso Yesu ugendamo rituvugire mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Urwanya ibiturwanya, higa ibiduhiga mu izina rya Yesu. Ubuntu bwawe mwami, ubuntu bwawe mwami, ubuntu bwawe, urukundo rwawe, imbabazi zawe, kunesha kwawe mwami.
haleluya, haleluya, haleluya. Izina ryawe ni ryiza mu isi yose, izina ryawe ni ryiza mu isi yose, izina ryawe ni ryiza mu isi yose, izina ryawe ni ryiza mu isi yose. Ndagushimira Mwami, ndagushimira gitare cyacu, himbazwa none n'iteka ryose. Ugirire neza umuntu wese, umugisha umuntu wese wateranye, kandi gusenga kwacu kubera umuvu guhumurira. Kandi ndasenze ngo Uwiteka uduhe umugisha, uturinde, uturebe neza, utugirire neza. Urakoze Papa, himbazwa ni wowe Mwami, himbazwa ni wowe Mana. Amen, amen.